reka dusome ijambo ry'Imana nagendera ko tutari twarisoma muri Zaburi ya 23 umurongo wa 5 tutari twarisoma ndashaka abakobwa batambuke bashaka gushaka abagabo mwumvise ko nyine umuntu ari ukuvuga ngo nuguhana we muri bisi ubu ngiye kubohereza ku bakunzi banyu mu izina rya Yesu ubu ngiye kubohereza mu ngo zanyu mu izina aho mwari mwarazingiwe mumaze iminsi mugira ibyo byo kwa mama wanyu na papa wanyu uyu munsi mujye mu ngo zanyu mu izina abakobwa mu bangu cyangwa mwihuta vuba vuba mana yambwiye ngo itanze agaciro mu miryango reze bone si restance he bone vore kide mana ishimye mana itanze agaciro mana ishimye baraguciye ntacyo wakoze bakubwiye ko waroze tarabaroze ariko iyera data wa twese mana ivuganye nanjye ngo nta ntambara haleluya nimwe imana itazarwana mana yambwiye ngo igiye kugira gute igiye kurwana kandi irwanya iki inkundura hariya wasebeye ni imana igize gute ije kuguseburira yesu ashimwe cyangwa nyigaruke garuke yaraje ntibabyemera ariko uyu munsi garuke garuke ba bandi bose babibonye wa muturanyi wavuze ngo uhora ugenda abone ko hari imana wakwereka yego amen amina haleluya amina amavuta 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 y'imana hano mugisha dushimiye imana ko turi hano mu Bugesera ku bantu babonaga video zindi zabaga twabaga turi i Kigali ariko ubu ngubu turi mu Bugesera kariyeri niho twafunguye irindi shami imana iduha hano mugisha ku bantu baza kubona video ziri kugenda zihinduka no kubera umurimo w'imana uri kugenda waguka haleluya dushimiye imana ko rero no mu Bugesera imana yatugiriye icyizere tukahagera mukire ngo imana iragukunda ariko amena ota gihe warupfuye watabawe n'imana amashi iyo ota gihe warupfuye watabawe n'imana iyo watabawe n'imana iyo watabawe n'imana iyo watabawe n'imana Yeah.
Hallelujah! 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 Hallelujah!
kubwiye ngo nzabaho nongere mbeho Haracyariho ibyiringiro mama haracyariho ibyiringiro papa reka dusome ijambo ry'Imana nagendera ko tutari twarisoma muri Zaburi ya 23 ngo aho gatanu tutari twarisoma ndashaka abakobwa batambukana bashaka gushaka abagabo mwumvisha ko nyine umuntu ari ukuvuga ngo nuguha nawe muri bisi ubu ngiye kubohereza ku bakunzi banyu mu izina rya Yesu ubu ngiye kubohereza mu ngo zanyu mu izina aho mwari mwarazingiwe mumaze iminsi mugira ibyo byo kwa mama wanyu na papa wanyu uyu munsi mujye mu ngo zanyu mu izina abakobwa mubangutse mwihuta vuba vuba mujye mu ngo zanyu bice 23 umurongo wa gatanu uwo murongo wonyine mana yavuganye nanjye ngo ameza yanyu bari barahiritse imana yongeye kuyabategurira dusome mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti murongo wa gatanu aravuga ngo untunganirize ameza haravuze ngo untunganirize ameza buretse bagiye ariko murahari mana bikubite mana bihonde mana bihonde mana bikubite kubite nyabingi kubita abarozi kubita ubukene kubite karande mana bikubite mana bihonde mana bihonde mana bihonde bihonde alelu imana igira ibintu igukubitira hari ibyo mufite se base abantu bashaka ko hari ibintu imana ibakubitira ntibazamure haleluya uzi ko bahari uzi ko imana hari ibintu nawe igukubitira irabihondaguye irambwirizanye sitoke mu rugo rwawe ubwo ufite n'ubwiki irambwiye ikukureho urugamba rw'amagambo amen haleluya mana irambwiye ngo ikwemeje batakwemeraga mana irambwiye ngo irakumenyekanishije imana irambwiye ngo ibiganza byawe retitifo bigiye kujya bite irambwiye ngo niwakire gutegeka irambwiye ngo niwakire gutegeka irambwiye ngo ahantu waseberejwe ahantu wasuzuguriwe aho ngaho niho imana igutambukirije irambwiye ngo niho igutambukirije amen irambwiye ngo ibitarakwishe cya gihe ntacyo bizagutwara mana ivuganye nanjye ngo niwakire ubundi buzima mana irambwiye ngo uriya murozi waguteje pitifotayi kaguteza uriya murozi irambwiye ngo iramurangije irambwiye ngo uzagenda ubabanaho wongere ubabaneho ugucukure imvi imana izizisibe irambwiye ngo izo mbe bagiye bagucukuye ntago ari imwe sebye ni imbwa eshatu umaze gusimbuka ariko imana irambwiye ngo niwongereho izina rya Yesu babishaka batabishaka niwongere ubeho mana yambwiye ngo ikunze kanseri yo mu nda rata mana yambwiye ngo ikunze kanseri yo mu nda ikindi nayo maguru yawe imana iyakozeho mana irambwiye ngo yubatse urugo rw'umwana wawe ndi kujya kuvuga ibintu bigahinduka muvuge ngo birahindutse irambwiye ngo bya bindi byawe byarigize nk'igufu irambwiye ngo irabirangije imana ivuganye nanjye ngo jya mu byayo neza nayize yivange mu byawe yego za mu by'imana neza nayize yivange mu bya za mu by'imana ureka tutifotaye gushyushya ahaha mumbabarire da alalalala ndatavuganye nanjye ngo na tutifu ngo nubwo bimeze gutyo ntakizabuza abayuda gutabarwa ntakizabuza abantu b'imana gutabarwa abantu b'imana turananirwa tukavunika bakatuvuga bakatugira amatangazo ariko icyo imana yatuvuze ntikizabura kudasohora hasifiwe
asifiwe iki imana yakuvuzeho umuntu wicahanga vuga ngo kije gusohora vuga ngo kije gusohora ayiwewe aya dukuye niho hari habi cyane aho turi kwerekeza vuga ngo ni mu mafuta gusa ariko ugize icyo ariko tuyihaye akabiza ongera ubwenge I love you so much oya ongera ngo mwe oya imana yadukuye kure imana ireba ikitegereza abantu bagutaye abantu bakujugunye n'agaciro ufite mu bantu ariko igahita bati uyu muntu nintajya muri ngo nture muri we jambo ryarabwiye ngo ngendera muri nkorera tutifotaye nkakorera muri bo amen akora kabiri ituye muri twe ikagendera muri twe igakorera muri twebwe wazamuye haleluya jambo ryarambwiye ngo unkebuke umbabarire Zaburi ya 86 umwanya wa 16 ngo nkebuke umbabarire numara kumbabarira unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abantu batwanze vuga ngo abantu batwanze bakire bagire gutarikwa gira ibintu mwaza muri aya materaniro gira ibintu uhere uhakarura muzi ko turi muri aya materaniro hari abagore imana yubakiye ingo zabo muzi ko turi muri aya materaniro hari abagore ishize ndaga kumena amatwi none marayika akaba yimanukiye akavuga ati sitopu uyu ni umwana wanjye nkunda kandi nkamwemera ntukongere kumukubita urwo rushyi ariko ubwo umuntu wakubita urushyi yazamuye haleluya twese mu kinyabupfura agahita yizamuriramo rimwe kabiri gatatu bwira mugenzi wanjye ijoro wari bupfe ndyo yesu azaniye igitangaza ariko ko mbona mwanda ariko narumiwe narababwiye ngo nuzagera mu nzu y'imana ujye ushaka akantu ukora ku buryo imana inezerwa si byo uzi ko imana ikuye urupfu ku mwana wawe rata uzi ko n'ibimenyetso bari babibonye n'ibimenyetso ntibabibonye rata imana imukuyeho urupfu imana ikurinze kubabara abantu bari bitegeye kukureba urimo kurira ariko imana nawe ngo humura ntabwo agipfuye ahubwo agize ubuzima ubuzima kandi imana ivuganye nanjye ngo nawe gukuriyeho uburwayi bukomeye cyane nabonye ufatwa na paralize y'uruhande rumwe umusaya bikajyana n'ukuboko ugafatwa na paralize data arambwiye ngo titifotaye ihumanuye urugo rwawe rwari ruhumanye iraruhumanuye ngo rugo imana iraruhumanuye kandi imana ivuganye nanjye ngo ibintu wakoraga naba n'ukora ibintu byo kudoda nibyo si byo irambwiye ngo ahantu wakoreraga bari barahumanije ntabakiriya wari ukibona nibyo si byo imana irambwiye ngo irakurengeye rero imana ivuganye nanjye ngo igukuriyeho inshuti z'umuvumo iguhaye inshuti z'umugisha kandi umaze iminsi urimo urarwara umutwe udasobanutse muvuge ngo imana imukuru wo kugura isazi bari bagiye kumusaza ahantu washakiye ntabwo ufite ifoto ariko mwagira ngo nkomeze mpanure amatara niba sereka reka ahantu washakiye ntabwo byaresa ariko data arambwiye ngo humura ariyiziye
hari ubutabazi bugeze kuri wowe hari ubutabazi bwiyizi cyangwa muraje ibisigaraza kubicumbukura iravuze ngo nimbona mudahari ndabyihorera iravuze ngo untunganirize ameza iravuze ngo untunganirize ameza intunganirize ameza haleluya mu yandi magambo imana igiye gutunganya ameza muri aya materaniro abanzi bacu bari barahiritse untunganirize ameza mu maso y'abanzi bacu imana ni gutunganirize ameza igiye kuyatunganya mu banzi bawe abari baravuze ngo ntabwo uzarubamo ugiye kuruba mu byibuhiremo abari baravuze ngo ntabwo bizemera bigiye kwemera bari bakugukamirira amaso abari baravuze ngo ntabwo bizakunda twe ngo bigiye gukunda mubwira ngo imana nitunganya ameza imbere y'amaso yawe bwira nk'abantu batatu ariko kubwira abantu batatu ngo imana nitunganya ameza imbere y'abanzi babo kandi umubwira useka murimo murabikora nabi do imana nitunganya ameza indirimbo bari bazi ko byarangiye bene se bumva ko bagiye kwakira ibyubahiro ariko ijambo riratubwira ngo haleluya ngo ntunganirize ameza imbere y'abanzi banjye oya mu yandi magambo abari bazi ko bagiye gukira mu mugisha wawe baramwaye babonye uhatungutse babona ugiye kwicara mu byawe abari bazi ko birangiye abari bazi ko bitazakunda Dawidi nawe ari mu ishyamba ntabwo yazi ko yakicara ku meza hakaza itangazo rivuga ngo ntabwo muri burye ntabwo muri bumwe tutari twahagera mu yandi magambo mubwire ngo ntabwo bari burye nta nubwo bari bumwe utari wahagera kubera igitangaza ni wowe gitegereje bibiliya iravuze ngo haleluya mubwire ngo kubera igitangaza niba cyateguriwe bibiliya iravuze ngo usize amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekaye mu yandi magambo imana nikugeraho abakubonye warananutse abakubonye byaragucanze abakubonye mu gitenge kimwe abakubonye mu ikanzu imwe abakubonye mu ishati imwe abakubonye mu gitambaro kimwe abo ngabo bazakubona bazakubona uri murabyibuha bazakubona uri muratambuka uvuga ngo byaremeye bazakubona hari ibintu byahindutse wazamuye haleluya aya meza imana igutunganije uyu murozi ntabwo azayageraho aya meza imana igutunganirije amahembe ntabwo azayegera aya meza imana igutunganirije babandi bari baragusize ntabwo bazayageraho bazajya babirebera kure baboneka wa Dawidi wari ubikwiriye haleluya ishyamba riravuze ngo haleluya nta muntu uri burye nta muntu uri bumwe utari wahagera ariko abantu imana itumwe neza mwazamuye haleluya umaze iminsi urimo kurira umaze iminsi byaragucanze umaze iminsi udasinzira ariko iyo nkubwira ngo imana itunganije ameza imbere y'abanzi bawe imana itunganije ameza imbere ya mukeba wa oya imana itunganije ameza imbere ya mukeba wawe imana itunganije ameza imbere ya penina repetifu imana itunganije ameza irayatunganije aya meza niyatunganye uri bwubake korotire nk'abandi aya meza niyatunganye urambararisha nk'abandi aya meza niyatunganye urarya inyama buri munsi buri munsi aya meza niyatunganye rata hari ibintu biri buze guhinduka abantu bagahindura amagambo aya meza niyatunganye aya meza niyatunganye
ku meza yacu hazajya hora nido za shokora za ni cafe ikintu cyose aya meza ni yatunganya amahanga azatwibuka dutumire aya meza ni yatunganya tuzuba kurusa Ntizamuvuta mu mutwe igikombe kiraseseka nukuri kugirwa
neza n'imbabazi bizanyuma bizanyuma iminsi yose nyiriho avuze ngame nanjye nzamunzi w'iteka nanjye nzamunzi w'iteka iteka ryose kugirwa neza n'imana kugirwa neza n'imana ni anko ni umupfumu na ninde kugirwa neza n'uwiteka amen iyo wagiriwe neza n'uwiteka abantu barakora bakajya baseka nta kintu uvuze iyo wagiriwe neza n'uwiteka akenda kose wambaye katetefo karazizi waje kahaha biremera kandi imana ivuganye nanjye ngo itanze agakiza kuri uyu musozi ariko ngiraho nta muntu ushaka kwakira yesu n'umwami n'umukiza mu bugingo bwe uzi ko imana yakurinze kubikiraje mama uri inyuma yawe yego imana yakurinze kubikiraje niko imana ivuganye nanjye ikimenyetso impaye ujya ukunda kugira ikidodo mu mutwe kigakubita data avuganye nanjye ngo yakurinze kubikirage hari n'igihe iyo uvuze wihuta wumva urimo gutegwa mu kanwa letitifo data avuganye nanjye ngo yakurinze impfu nyinshi cyane data avuganye nanjye ngo amaguru yawe yakozeho nabonaga ajya kubabaza cyane ariko aya maguru wasimbutse ukakira gukira mu izina rya yesu ngo niyakire gukira kandi imana ivuganye nanjye ngo yongere kugaruka mu rugo rwawe yongere igaruke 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 we yongere igaruke vuba vuba cyane ndi kwihuta arahari komera imana ariko nabamwe komera imana amashyi tambuka hano komera imana amashyi cyane wakire yesu n'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe aho uraje komera imana amashyi iyo yabonye n'umugabo usabonye umugabo hajya nawe ra yabonye n'umugabo yahakuye n'umugabo uzi ko imana ikoze no kuri uyu mugongo wawe rata sikuntu imana ije kugusetsa kubera unamwakire nta wundi ushaka kumwakira ra nta wundi ushaka kwakira yesu n'umwami n'umukiza mu bugingo bwe so vrema donc urabona hano hari imana imana n'umwana n'umwuka wera imana ikunze kubyara igihe kitageze irambwiye ngo ikunze kubyara habura aho ibyumweru bibiri igihe kitari cyagera imana irahabaye kandi imana ikunze kubagwa ugahera umwuka retitifota yarezize waya imana irambwiye ngo isi yari ikubonye ariko ntabwo iri bukubone imana irambwiye ngo turi muri aya materaniro umugabo aragarutse retitifota irambwiye ngo imubujije amahoro agiye kugaruka gusaba imbabazi avuga ati mbabarira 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 mbonye gusaba imbabazi data niko avuganye nanjye mwakomeye imana amashyi cyane kandi imana irambwiye ngo ntabwo uzakorwa n'isoni irambwiye ngo ntabwo uzamwara irambwiye ngo amajwi yose yari arimo kugutera uvuga ngo ukozwe n'isoni ngo uramwaye irambwiye ngo ntabwo uzamwara rata haleluya buriya wakijijwe nawe wamwemereye wakemereye yesu ko nabonye imana igukuraho nawe ibisazi wakemereye imana kakuvanaho n'ayo mahembe uri bubyemere ahoda nta wundi ushaka gukizwa ngiye gusengera bariya kandi abantu bari bukizwe baba bafite poromosiyo yo kubaza ku itariki enye z'ukwezi kwa gatandatu mvuga ngo mwami yesu uzamura ikiganza cy'iburyo ariko no ku kuntu wari rwaga mu nda ntibihagarare mu izina rya yesu mvuga ngo mwami yesu tukuvanye aho ko sindagira ni nyagasani ko mbona baguta mvuga ngo mwami yesu ndakwakire nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye nyandukura mu gitabo cyo kurimbuka unyandike mu gitabo cy'ubugingo ndakwakiriye yesu ngiye kugukorera nyambika imbaraga uzandinde usubira inyuma ukundi amen mutunge ibiganza hano imana nziza imana ishobora byose imana y'inyembaraga imana ijya ikura abantu mu marimbi imana ijya ikura ahantu bari barashyizwe imana ijya ibavanaho inzingo imana ibakuye mu byaha byinshi bari babayemo imana ibabarira imana yeza imana ihumanura imana ikuraho ibisazi imana ikuraho abadayimoni imana ikuraho titifo karande imana yigisayo aka kanya bakikwakira
umwijima kakanya dayimoni nagende wari warabafashe dayimoni wari warabafashe nagende ndahamagara umuriro ndahamagaye umuriro wambaraga biwashya wambaraga biwashya wambaraga biwagenda ndagushime ndakubashye icyo ni cyo Yesu amen igendere uze kureba dore mwarimu murebe mukanya munyuma amatera murebe abandike maze kumva n'amatangazo imana ibaha umugisha muraho yemwe abantu batashye mwavuze ngo amena abantu mugihari mwavuze ngo amena abantu mwarake mwavuze ngo amena Amina. Abantu bagiye kumva ijambo amavuta mwazamuye haleluya. Abantu bahuye n'umugisha bagiye guhaguruka rimwe kabiri gatatu bawakira. Hasigaye kongera gucakira akazi abantu bagiye kubona ibyo bakora abandi bikagenda neza. Abandi bagakira indwara, abandi bakakira amahoro, abandi bakakira umunezero, abandi bakakira amatelefoni y'umugisha, abantu bagiye kubyakira byose hamwe, rimwe kabiri gatatu! Mu bana bacu bagiye gute? Amen. Bayireba bagiye gute? Amen. Yesu asimwe. Narubwiye kare. Nifa Christine. Amen. Hari impamvu Yesu yemeye ko duteranye uyu munsi. Aba mama baraha Yesu asimwe. Haleluya! Haleluya! Abagabo baraha Yesu asimwe. Haleluya! Mugari imitima yanyu Yesu asimwe. Turi imbere y'Imana kandi twariye twahanze. Ariko tugiye kongera mu bindi. Yesu asimwe. Hari impamvu waje, hari impamvu nazi. Amen. Imana ibahe umugisha ibagirire neza irakwibutse kabyari itakwibutse irakwibutse kabyari kumaze umubabaro Hallelujah! Hallelujah!
jambo risohoka ukanwa kumuhanuzi ushobora kugenda ubusa imana ishyizeho inzira yesu asimye ku bagabo baraho imana ishyizeho inzira amen abadamu baraho imana ishyizeho iki abakobwa baraho imana ishyizeho iki nyamara hari inzira imana iciye amen bitewe n'uko icyo inzira aho zigize gute zitari amen usome ijambo aba ari rinini twariye twanyweye ariko twongere tugire gute twongere turye kuko imeza y'imana ni iki ni ngari dusome yosuwa haleluya dusome yosuwa gatatu umurongo wa karindwi imana ibaha iki umugisha musomyi uzi gusoma neza adusomere amen yesu asiba haleluya reka maze mbabwire akantu gatoya njyaye karindwi mvuga ngo karindwi kangahe amen kubivuga biranezeza amen nawe imana itabahaye izakugirira neza amen yesu asiba nawe waba uzi icyubaha imana izakugirira neza bitewe n'uko imana igize gute uje kumara iki abantu bayiki umubabaro amen mvuga ngo nanjye ndimo mvuga ngo nanjye ndimo amen mfite abahungu batandatu amen haleluya mbere byari byaranshanze amen mvuga ngo byari byaragucanze haleluya ubwo nyine byari byaribannye hajya bijya biza bikibana amen tugashaka ariko bikiboroka ariko data wa twese yahageze bigira gute biraborokoka haleluya nyuma y'ibyo ngibyo imana ibaha abahungu batandatu bari bazi ko ugiye gukorwa n'isoni barajya ku ijuri bose babireba uzashima imana ubahekane bareba haleluya amen yesu asimye nyuma yaho mbyara umukobwa wa karindwi amen yesu asimye bavuga ngo umukobwa umwe wa karindwi wita ngo iby'imana ikoze amen bigize gute biradutangaje na bya izo nshuro zose mpamvu imbwira ngo nzaguha umukobwa amen usubize inyuma amaso urebe ukuntu nawe imana yakubwiye ngo nzaguha umugabo nzaguha urubyaro nzaguha inzu nzaguha amafaranga nzaguha akazi ukabona nta sura bifite amen ariko ugakomeza ukagira gute ugasenga komeza usenge haleluya komeza usenge nubwo bitameze neza ejo bizasa neza amen nubwo uyu munsi bitarakunda ndaguhumuriza ngo komeza bizacamo amen yesu asimye uduhinda turatandukanye yesu asimye ariko yesu yangire neza haleluya mu gihe giteye ubwoba mpamvu yambwira ngo nzaguha umwana w'umukobwa amen ndategereza haleluya yesu asimye igihe gisohoye mbona mbyaye umukobwa ebone sire sitansi meniye darayi bivuga ngo ikivugana nawe kizoshyika kivugana nawe kizagira gute kizasohora icyawe tegereza urindire imana komeza usenge komeza winjire izakugirira neza amen mbanga imana izangira neza izakugirira neza ku munota wa karindwi mbyaye umukobwa amen mbivuze uzacumurwe n'uko mbivuze amen nawe umunsi yakugiriye neza uzavuga cya kindi yahoraga ivuga ukabona kidashoboka uzabivuga wuzi uti izindi ndimi amen yesu abahe umugisha abagirire neza uko abyara nsigaye ntuye imayange haleluya nta bantu bazi aho nta abantu batabizi ariko mvuye kigali vuba ndi imayange kubera iki haleluya wateye haleluya mwongerwamo izindi mbaraga y'amana iracyakora iracyafite ibyo kuguha iracyatabara iracyarengera ubwoko bwayo haleluya kuba
Julia vuga ndirukuma ngo ngiye guseka ngiye guseka cyakindi cyari kiramere cyari giteye ubwoba cyagutugatuze ugiye guseka ha ukina senga amen vuga ngo na ukina senga nasha gusenga amen usomere tujye gusoma Yosua yes bice bitatu murongo wa kangahe wa karindwi twumva ijambo ry'Imana Bibiliya iravuze ngo uwiteka abwira Yosua ati uwiteka abwira Yosua ati uyu munsi ndatangira gukuza uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abisirayeli bose Yes, I see. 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 Yes, I natangira kugira gute kugukuza amen yesa shimwe abantu yasagiye gukuza haleluya abantu bashaka gukura uyu munsi haleluya nyamara imana igiye kubakuza amen uyu munsi nabwiye imana ngo mbwire icyo mbwire ubwoko bwawe ndaryama ndasinzira imana irambwira ngo ubambwirire ngo uyu munsi ndatangira haleluya cyangwa uyu munsi ndatangira gukura Ame, mumaso, ame, yabanzi, uyu munsi uragira gute, ntabwo wakuraga, bakugwingizaga, yesu asinze, ntabwo wavaga aho uri, wahoraga ugwingiye, wasubiraga inyuma, ariko ngo uyu munsi aragira gute, aratangira kugukuza, mumaso y'iki, yabanzi bawe, uyu munsi Imana iragukuza, haleluya, uyu munsi. Mana yambwiye ngo uyu munsi nyamara uyu munsi hari abantu bagiye kubona Imana vuga ngo nanjye ndimo haleluya kera umushumba wacu yajyaga twigisha akavuga ngo uyu munsi Imana ijya gutanga umugisha nahitaga mvuga ngo ndawakiriye amen none basigaye bavuga haleluya cyangwa se nk'Imana itanga umugisha basangura akanuye kandi waje gusaba umugisha yarekuye umugisha kuko yabihereye wandi mavu pa akira umugisha Imana iguhaye haleluya akira umugisha Imana igize gute iriteranira Imana igize gute nyamara muzongera guterana hano hazaboneka abantu benshi bashima kuko umugisha Imana yagize gute yatanze haleluya muri kakazi uhari ugwingiye Imana yambwiye ngo ujye gukuza abantu bayo haleluya vuga ngo nanjye nicaye mu mwanya ukomeye vuga ngo nanjye nicaye mu mwanya ukomeye babandi batakagira ngo nanjye gucuruza Imana yatanze imibereho Imana itanze iki umugisha mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ntabwo ntinda muri iri jambo ariko wakire gukuzwa n'Imana haleluya Imana isimwe Imana ibaha iki umugisha uri ijambo Imana yampaye yampaye Zaburi 118 umurongo wa 17 wonyine gusa amen mudusomere abantu bazi gusoma neza Yesu abaha umugisha amina umurongo wa 17 amen Bibiliya iravuze ngo sinzapfa ahubwo nzarama ntekereza abantu imirimo w'iteka yakoze amen icyo jambo ni Imana yampaye byakiye biteguye gufase sinza nzagira gute Imana itanze kurama haleluya Imana yambwiye ngo itanze iki sinzapfa nzagira gute hano ubugingo bwawe sinzapfa nzagira gute nzarama amen Imana ishimwe mwakire kurama mu izina rya Kristo Yesu wa Nazareti haleluya turebana Imana yahabaye haleluya
tell hallelujah. Amen. Sinza panza gira gute. Kambabwira ikintu Imana yanyeretse. Murareba wera kuri iki gice. Ha? Uca gutya. Nabonaga hano abantu benshi harimo intumbi. Amen. Yesu asimwe. Yesu asimwe. Uko twahimbazaga cyage niko abanaga abantu bagenda bagurirana. Imana irangiza irambira ngo ipfuye ipfu zikomeye. Hagati muri riteraniro. Amen. Yesu asimwe. Yesu abaha umugisha. Tukango nanje mbayeho. Tukango nanje ngize gute. Ikindi Imana yambwiye yakuye ibisazi bikomeye muri riteraniro. Hallelujah. Hallelujah. Bavuga ngo ni nje. Bavuga ngo ni nde. Yesu asimwe. Hallelujah. Barasi igikombe kimwe ukabunaza amaboko. Hallelujah. Imana ikuye iki ibisazi muri riteraniro. Hallelujah. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Kindi Imana yambwiye ngo ikuye abantu mu rungabangabo. Hallelujah. Hallelujah. Imana ikuye abantu mu rungabangabo. Warahanuriwe n'ibyemera. Warasenze n'ibyakunda. Warashatse n'ibyakunda. Wize amashuri n'ibyakunda. Imana igukuye he mu rungabangabo. Vuga ngo icyo Imana yavuganye nawe. Nakugikora izagira gute? Izagikora. Ariko yambwiye ngo ntabwo muzapfa muzagira gute muzarama. Imana itanze iki kurama. Imana ishimwe yokabyara. Iyo bavu Imana nta irandi bivuga ngo irakwibutse ikumaze iki umubabaro. Imana ishimwe. Yewe wacuruzwe n'umuryango we. Haleluya we. Haleluya. Imana yambwiye ngo itanze agaciro mu miryango. Rezebone sire stance. Rebone vole kide. Imana ishimwe. Imana itanze agaciro. Imana ishimwe. Baraguciye ntacyo wakoze. Bakubwiye ko waroze tarabaroze. Ariko iyera data wa twese. Imana ivuganye nanjye ngo nta ntambara. Haleluya. Nimwe Imana itazarwana. Imana yambwiye ngo igiye kugira gute? Igiye kurwana. Kandi irwanya iki? Inkundura. Hariya wasebeye ni Imana igize gute? Ije kuguseburira. Yesu ashimwe. Imana ibahe umugisha. Haleluya, haleluya. Imana ihimbazwe. Amen. Mwikirize. Mwikirize. Hari abantu bafite icyasha. Batewe n'abantu. Kandi nta ruhare babigizemo. Ngo ariko uyu munsi hari ibintu imaje gutesha agaciro. Imana ije kugukuza mu muryango. Umwe wasebeyemo. Umwe wamwariyemo. Umwe baguharabikiyemo. Data wakose hari icyo akoze. Kindi data yambwiye ngo mbabwire. Hari indwara Imana ikijije. Zimwe zikomeye. Zihereye ku migongo. Migongo Imana igize gute? Irayikijije. Fata mu mugongo uvuge ngo Imana igize gute? Ibuyemo virusi. Reze bone stance. Mene dry. Imana ishimwe ko Imana ikijije imigongo. Yabamwe muri twebwe. Niko Uwiteka. Imana ivuganye nanjye ukabyara. Nta jambo rya isaha ryose ridafite gikurikirana. Imana yambwiye ngo Imana ikoze abantu benshi ku maso. Ibahojeje iki? Amarira. Reba amarira umaze iminsi ugira gute? Uri kurira. Vuga ngo haleluya. Tera haleluya. Tera haleluya. Imana ikuye amarira ku maso. Wowe utariraga zidutize. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Igihe Tom yavugaga ijambo ry'Imana. Imana yambwiye ngo yishaba naki benshi. Haleluya. Ku bantu benshi. Haleluya. Hari abanaki yari n'abashuri. Amen. Yesu asimwe. Hari abanaki. Hari n'abashuri. Imana izinguye. Imana ikuye ku buzima bwa buri wese. Ni ku Uwiteka Imana imbwiye. Haleluya. Ikindi Imana yambwiye ngo nayo umaze iminsi mucana bizima. Haleluya. Pe abantu bacanaga bizima. Bashakashaga bikanga. Kabona nta nzira. Yesu asimwe. Yesu asimwe. Imana yambwiye ngo ije kugira gute? Ije gutanga inzira. Hari amashimwe Imana igize gute? Itanze. Vuga ngo ugiye gucana bigire gute? Byake. Haleluya. Yesu asimwe. Igihe ucana n'ibyake, n'igihe abandi bacanye imbabura wowe ntugira gute? Ntuyicane. Turashima Imana ko hano ntabarimo. Amen. Yesu asimwe.
ujya nakigerageza kitagira iherezo kikwaye mu neza kigusiguhagaze haleluya kigusiguhagaze rata yesu asimwe mana yambwiye ngo igiye guhabantu bayo gucana bakagira gute bikaka yesu asimwe nawe wageragezwaga mu kazi data agize gute hari itatesheje agaciro data kuyaha wagusunika ga amen yesu asimwe mana ibahe umugisha mana ibagire neza bateranye inama ariko imana ikagira gute haleluya mana ikazi itesha agaci haleluya siriya nama bapanga udahari data kwese akazivangamo hari ikintu watanze yesu asimwe bivuga ngo hari inama igize gute imana itesheje agaciro kamvuge ngiye nari nicaye hariya nabonye imana uyu mubyeyi imana imurutse amarozi amen imana imurutse amarozi ndibaza ngo biriya ni iki haleluya iyo twageze imbere y'imana turahakirira twakira n'ibyo tutari tuzi wavuga gute ngo yarutse hehe haleluya nabonaga imana nkuko washyira umupira mu nda haleluya vuga ngo umupira vuga ngo iki mba nibaye nkashyiramo umupira barapomba bazamura ibintu mu nda he mbona uyu mubyeyi arimo kugenda ari kuburozi haleluya bavuga ngo yaburiye ryari yesu yambwiye ngo mubwire ngo nijoro baramugaburira haleluya bamugaburira ibiryo le bonne stance bamugaburira inyama tatetse haleluya hari inyama nabonaga bakugaburira imana irangije irambwira ngo igukuyeho umwuka w'iseseme yesu asimwe mu nda yawe bakugaburira utazi haleluya igihe wabiririye ujya urota inyama mama uzirya ngendotse njota nzirya arota inyama azirya yesu asimwe nabonaga arya inyama atatetse atarariye mfite ngo hari abandi bajyaga bamugaburira agize gute atazi mfite ngo muri iki muri iyi nda hari ikibazo imana ikuyemo yajyaga kugaburirwa haleluya wanereye haleluya haleluya ko imana yavuze ngo iri gukiza abarwayi imana irambwiye ngo hari ikibazo imana ikuye mu nda yawe kandi utigeze wikura utigeze wizanira imana yambwiye ngo ikoze mu nda yawe hari iterabwoba imana igukuyeho mu izina rya yesu kirisito wa nazareti kino imana yambwiye ngo bwira abanzi bawe bicecekere inzobo bacukuye bazishyiremo icyo haleluya yesu asimwe haleluya yesu asimwe ababwire bagire gute buriya afite iki bacecetse imana ihimbazwe bacecetse imana ihimbazwe ndatambwiye ngo akurikije iki uburozi hari n'igihe uzajya uryama usanga umeze nk'umuntu wazanye iki ifuro hari uzahita umenya ko hari ibintu imana irimo kugenda igira gute ividura mu nda yawe kuva wagize ibicandwe utazi aho byavuye data yambwiye ngo akurogoye uburozi utagize gute utari uzi ko bubahe mu nda yawe komera imana amashyi aya mashyi ni ay'imana ntago ari ay'abantu mana ishimwe kuko ari imana ifite imbaraga ndetse n'ubukana ndetse n'ubushobozi ikindi imana irambwira ngo hari impfu nyinshi imana yagusimbukije izo uzi nizo ntamenya data yambwiye ngo akuye iki akuye urupfu mu buzima bwawe ni ko uwiteka imana imbwiye iguhaye ikintu cyitwa kurama ku buryo uzabona ukongera ukabona hari izindi haleluya hari ibyo imana ikweretse mu musaze data ntikavuganye nanjye kindi haranira gukiranuka imana yuba nawe izakubahisha ikorere nawe izaguhemba kindi imana yambwiye ngo ikwiye uduhinda muri iri teraniro uduhinda hari agahinda uduhinda yesu asimwe uduhinda dukabije yesu asimwe gira umutima wawe ngo nta gahinda imana ibahe umugisha imana ikuyeho iki agahinda haleluya imana ishimwe imana iguteze urugore